Imana ishimwe. Ngo umujakazi w'Imana hano aramubwira ati: "Ntabwo nasinze, ahubwo ni umubabaro, ndetse nta nubwo ndi umukobwa w'ikigoryi, ahubwo ni agahinda kari gutuma nsenga navuga." Ngo arangije, ngo umugaragu w'Imana aramubwira ngo: "Genda amahoro, Imana ya Isiraheli iguhereza ibyo wayisabye." Imana ishimwe. Naje kukubwira, Imana ya Isiraheli iguhereza ibyo. Bakunzi ba Alliance Official, amahoro y'Imana bane namwe, imbaraga z'Imana zikomeze kubana namwe. Nari mbakumbuye cyane, nari nkumbuye kwicara kuri kamera mbabwira ubwiza bw'Imana, mbabwira ukuntu Imana igira neza. Ni ukuri kw'Imana, ndabashimiye cyane. Kamfata uyu mwanya nshimire buri wese wakanze subscribe, akaza kuba umuterankunga wacu. Imana imumere umugisha. Ni iby'igiciro cyinshi kubona abantu bagukunda, kubona abantu bagukurikira, bagushyigikira, bakubwira ati: "Imana muri kumwe." Ni ukuri kw'Imana, ndi kubabwira ngo Imana ibahereze umugisha. Nawe utarakanda subscribe, akaba ari ubwa mbere uguye kuri iki kiganiro, reka nkubwire ngo ufate umwanya wawe mutoya ukande subscribe. Niyo nkunga tugusabye, uraba uduteye inkunga. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo: "Mugende mu mahanga yose, mubwirize ubutumwa bwiza, abemera mubabatize mu izina rya Yesu n'Umwana n'Umwuka." Kandi reka mbabwire, nta mafaranga dufite ku buryo twakurira indege tuvuga hose ubutumwa bwiza, ahubwo dukora igishoboka kugira ubwami bw'Imana bwamamare. Kandi wowe ujye udufasha kwamamaza ubwami bw'Imana, ukarayikinga, ugasharinga, ugakora share kugira ngo umuntu w'Imana yumve ijambo ry'Imana. Ni ukuri kw'Imana, reka nkubwire ngo Imana ijya ikumpera umugisha, Imana ijya ikumpera umugisha. Ntukabure, ntukabure, ntukabure icyo uganyira uri imbere y'Imana, ntukabure icyo ukena waraje guterana imbere y'Imana. Imana iduhana umugisha. Rero amazina yanjye ni Twabijuru Alliance. Ndi umukobwa ushima Imana, ndi umukobwa uvuga gukomera kw'Imana, ndi umukobwa uvuga ubuhamya bwa Yesu. Ikintu nkundiriye Imana, ntabwo mvuga Imana kuko nayumvise ahandi, nta nubwo mvuga Imana yuko nakuze iwacu basenga, nta nubwo mvuga Imana kuko numvise pasiteri wanjye ayinyigisha, ahubwo ngewe mvuga Imana nabonye. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Mvuga Imana nabonye, ya yindi yaje nyine ikanyigaragariza. Ndi umuhamya wo kuvuga ko Imana igira neza, ndi umuhamya wo kuvuga imirimo y'Imana yuko ari migari cyane. Imana iduhana umugisha. Tugiye kuganira ku magambo y'Imana ari muri Samweri, ariko reka tubanze dusenge, twiragize Imana. Murabizi neza yuko mbere na mbere tugomba gusenga. Uri Imana Data, ushoboye byose, nta kikunanira. Witwa niwo kandi uzahoraho, izina ryawe nirishimwe. Mwami Imana, turagushimye, tugushimye yuko wabanye natwe, waturinze tutari abo kurindwa, waciye inzira turatambuka tugera kuri uyu musozi wa Rubavu. Izina ryawe nirishimwe. Mwami Imana, nkweretse, haleluya, haleluya. Reka Mwami Imana udufatire imirimo itavuga Imana aha hantu. Nyemerera gukora kw'abana b'abantu kubure, nyemerera icyubahiro cy'abadayimoni kibure, ahubwo hagaragare gukomera kwawe, hagaragare imbaraga zawe. Mbere ya byose reka ubanze watweza, reka unyeze untunganye. Ijambo yarambwira ngo: "Uwita intungane aba yise Imana inyabinyoma." Niyo mpamvu nkwinginze kugira ubanze wambabarira mu izina rya Yesu. Reka bajye kumvira ijambo, ubanze wabeze, ubatunganye, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ahubwo reka aya magambo yawe aza twubaka imitima, amagambo yawe tugiye kumva agira aho atuvana n'aho adushitsa mu izina rya Yesu. Uri Imana nyamana, nyemera gukora kwawe kubane natwe none n'iteka ryose, amen. Imana yacu yahabwa icyubahiro. Mbazaniye amagambo y'Imana ari muri Samweri wa mbere. Nahaye umutwe w'amagambo uvuga ngo: "Ugiye gusubira i Shilo ugushima." Haleluya. Umutwe w'amagambo uratubwiye, mbese ni intego y'ijambo iri, riravuga ngo: "Ugiye gusubira i Shilo ugushima." Imana ishimwe. I Shilo ni ahantu wababariye, i Shilo ni hahandi wakomerekeye, i Shilo ni hahandi bakuvugiye amagambo, i Shilo ni hahandi wahombeye, i Shilo ni hahandi wasebeye, ni hahandi waburiye urubyaro, i Shilo ni hahandi waburiye akazi, i Shilo ni hahandi waburiye icyubahiro, i Shilo ni hahandi umugabo yagukubitiye, ni hahandi ubukode bwagukubitiye ariko ukihangana, i Shilo ni hahandi wakomerekeye. Ariko nje kukubwira, ugiye gusubira i Shilo ushima Imana, uvuga ibitangaza by'Imana, uvuga gukomera kwayo, uvuga ngo: "Yewe we, murebe uko Imana igira neza." Imana yacu ihabwa icyubahiro. Tujye guharanira ku magambo y'Imana ari muri Samweri, ku nkuru za Hana. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Samweli wa mbere, umutwe w'amagambo uravuga kuvuka kwa Samweli. 11, ahiga umuhiga, aravuga ati: "Nyagasani Nyiringabo, nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyibuka, ntunyibagirwe, ukampa umwana w'umuhungu, nzamutura Uwiteka abe uw'iminsi yose yo kubaho kwe, kandi icyuma cyogosha ntikizamugera ku mutwe." Imana yacabwa icyubahiro. Dutaruke tugere kuri 15. Hana aramusubiza ati: "Ashwi databuja, ndi umugore ufite umutima, ndi umugore ufite umutima ubabaye. Ntabwo nanyoye vino cyangwa igisindisha cyose, ahubwo nsutse imbere y'Uwiteka amaganya yo mu mutima wanjye." Imana yacabwa icyubahiro. Ntukeke yuko umuja wawe ari umukobwa w'ikigoryi, kuko ibyo navuze kugeza ubu nabitewe n'amaganya kandi n'agashinyaguro bikabije. 17, maze Eri aramusubiza ati: "Genda amahoro, Imana ya Isiraheli iguhe ibyo wayisabye." Imana yacabwa icyubahiro. Aya ni amagambo y'Imana tugiye kuganiraho. Ni inkuru zimwe za Hana. Muramuzi Hana. Hana yari afite umugabo, ariko nta rubyaro yari yarigeze kubyara, byari byaranze. Imana ishimwe. Ngo maze ariko ngo kubyara byanze, ngo umugabo we yaramukundaga cyane, ngo ariko nyine murabizi abantu turi abantu. Nyuma yo kugira ikigeragezo cy'urubyaro, umugabo we azana undi mugore, ariwe umugore we witwaga Penina. Imana ishimwe. Ngo maze Penina ngo bagirirwe umugisha n'Uwiteka, Imana izibura inda ye. Penina aza kugira urubyaro, agira abakobwa n'abahungu. Ngo maze ngo akazajya yishima Hana, kamubwira ati: "Wowe utwawe twose tuzatugabana, uzataha uko nguko waje, kuko nta mwana wigeze." Imana yacu yahabwa icyubahiro. Ngo maze Penina akazajya amwishima hejuru, akamukina ku mubyimba, agatambutsa abana be bari ku murongo, ngo ndetse bakajya no gutura imbere y'Imana. Ngo Penina agashorera abana, ngo Hana we akagenda uko nguko. Ngo maze Hana akazajya apfukama agasenga, akavuga ati: "Imana, nungirire umugisha nkabona umwana wawe, nzakwitura." Ngo ndetse Imana ishimwe, ngo nzakwitura. Imana yacabwa icyubahiro. Ngo maze Hano akazajya apfukama agasenga, nk'uko nawe uba uri mu bibazo ugapfukama ugasenga. Murimbyi yaravuze ngo zana agahinda ngo ugature Yesu, kuko ba bandi batazi Yesu, iyo agize agahinda ajya mu kabari akikora ibyo ashaka kugira yibagize agahinda. Ariko mureke mbabwire, iyi si ntiyakumara agahinda, usibye Imana yonyine yakumara agahinda. Imana yacu yabwa icyubahiro, kandi Imana iganze mu mitima yacu. Ngo nuko maze ngo Imana iragenda, Imana yacu yahabwa icyubahiro. Ngo Imana igenderera Hana, arangije ngo Hana nawe igihe kiza kugera, ngo arangije, haleluya, haleluya, Imana yacu yahabwa icyubahiro. Ngo nyuma yaho ngo Hana yaje kubyara. Ariko mureke mbabwire, nubwo ba Penina baba benshi, nubwo ba Penina baba benshi, Imana igira irindi jambo yatuvuzeho. Imana igira irindi jambo yavuganye n'ababyeyi. Imana igira irindi jambo yavuganye n'abapapa. Imana igira irindi jambo yavuganye n'abakobwa. Imana igira irindi jambo, igira irindi jambo, ndetse ikarinda n'uwo yaribwiye. Imana ishimwe. Ngo Hana ngo igihe kimwe ngo agahinda karamaze kuba kenshi, haleluya. Hari igihe ugeramo ugasenga ukumva ijwi ntirisohoka. Hari igihe ugeramo gusenga uvuga bikakunanira bitewe n'agahinda. Mureke mbabwire, ni agahinda k'agasirimu, ni agahinda k'agasirimu. Agahinda kose kitwa agahinda. Kandi mureke mbabwire, agahinda ukambariraho igitenge kakakubwira ati: "Gahinda, nicaye hano." Agahinda ukambariraho ibaze kakakubwira ati: "Gahinda, nicaye hano." Agahinda ugakorana ubukwe kakakubwira ati: "Ni agahinda, nicaye hano." Nubwo ukoze ubukwe ntuzarugumamo, ariko kuko Imana igira irindi sezerano ryayo, ukarugumamo, ukarubyariramo, bose bagihari bagatangira bakavuga mwase Imana yuriye ibahe. Imana ishimwe. Ngo maze Hana ngo arangije ngo aragenda, ngo ajya mu isinagogi gusenga, ariyo magambo y'Imana twasomye. Haleluya, haleluya. Ngo arangije ngo aragenda ajya gusenga, ajya mu isinagogi gusenga, nkuko nawe uba wagiye gutura Imana agahinda, ukajya ku musozi ugasenga, ukicara mu cyumba ugasenga, ukajya mu byumba by'amasengesho ugasenga. Ariko mureke mbabwire, ntabwo ariko bizahora. Kuba mutegereje ngo kera kuva mu masezerano ari nta mpamvu, ngo uwo niwe bizayobera. Imana yacu yabwa icyubahiro. Ngo maze anarangije ngo aragenda, ngo arapfukama. Ngo yitarura mukeba we. Mureke mbabwire, hari ibyo tugomba gusiga inyuma niba dushaka gusingira ibisubizo. Hari ibyo tugomba gusiga inyuma, ugasiga inyuma amajwi akubwira ngo ntibizashoboka, ugasiga inyuma amajwi akubwira ngo nubwo wacuruza ntibizakunda, ukagira amajwi ya yandi usiga inyuma akubwira ngo igihe wasengeye ngo wageze kuki. Ayo ni amajwi tugomba gusiga inyuma kugira ngo dusingire icyo Yesu yaduteganyirije. Ngo maze Hana yicaye, ngo arasenga, ngo ndetse asengana umubabaro mwinshi, asengana agahinda kenshi, ku buryo yasengaga ijwi ntirisohoke, agasenga yinginga Imana ijwi ntirisohoke. Ngo maze ngo umugaragu w'Imana ngo aragenda aramubwira ngo: "Wa mukobwa we," ngo, "igihe wahereye ngo kirakabije," ngo, "kugeza ubwo wagize isindwe ukaza no mu nzu y'Imana wasinze." Hari igihe tugira ibibazo, abantu bakatubona mu bujiji, abantu bakatubona mu bumara, ariko mureke mbabwire, ntabwo ariko bizahora. Hari Imana ije guhindura amateka, hari Imana ije gusibanganya inguma, hari Imana ije kubirindura igitare, hari Imana ije kugusura, hari Imana iserutse mu byawe, hari Imana iserutse, hari Imana iserutse, hari Imana iserutse mu kazi kawe, hari Imana iserutse ku rubyaro rwawe, hari Imana iserutse mu gakiza kawe, hari Imana iserutse mu rugo rwawe, hari Imana iserutse ku cyifuzo cyawe. Vugira ngo hari Imana iserutse, hari Imana iserutse, hari Imana igiye kongera kwivuga. Imana ishimwe. Ngo umujakazi w'Imana Hana aramubwira ati: "Ntabwo nasinze, ahubwo ni umubabaro, ndetse nta nubwo ndi umukobwa w'ikigoryi, ahubwo ni agahinda kari gutuma nsenga navuga." Ngo arangije, ngo umugaragu w'Imana aramubwira ngo: "Genda amahoro, Imana ya Isiraheli iguhereza ibyo wayisabye." Imana ishimwe. Naje kukubwira, Imana ya Isiraheli iguhereza ibyo wasabye, Imana y'amahoro iguhereza ibyo wayisabye, Imana nyir'icyubahiro yumve gutaka k'ubwoko bwayo buyitakira amanywa nijoro, bumve yuko hari Imana igiye kukugirira neza, hari Imana igiye kugutabara, hari Imana igiye kukugarukaho. Nubwo babona warataye umutwe, nubwo babona wagira byaragucanze, Imana ya Isiraheli igenda amahoro, Imana iguhereza icyo wayisabye. Tugiye gusengera ibyifuzo, ariko nagira mbabwire, hari Imana igiye kukugirira neza, hari Imana igiye kongera kwigaragaza, hari Imana igiye gucecekesha amagambo ya ba Penina, hari Imana igiye kugutabara, hari Imana igiye kugukura muri karande, hari Imana nyamahoro imanukanye igisubizo cyawe. Nubwo bibaye byinshi, nubwo wicaranye y'Imana ukavuga ngo: "Mbese igihe nasengeye ngo Imana ibiri hehe?" Ariko reka nkubwire ngo ibiri ahantu runaka. Niyo mpamvu yiteguye noneho kukurengera, niyo mpamvu yiteguye kugutabara, niyo mpamvu Imana yiteguye kukuremera igitangaza. Tugiye gusenga, ariko Imana ya Isiraheli ngo: "Genda amahoro, gusaba kwawe kumviswe." Uri Imana nyamana, uri Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera, uri Imana twabonye bikomeye, uri Imana twabonye byanze, uri Imana twabonye byaducanze, uri Imana yaserutse irahaba, Imana wabanye na Hana n'igihe cyose yari amaze mu ruzerero, urangije ubana nawe, wirengagiza amagambo ya ba Penina, urangije uramutabara, umukorera ikibemeza. Mana, nasenze, sengeye abantu badukurikiye kugira ngo ubarengere, ubatabare, wumve ibyifuzo byabo, ubagirire neza, mu izina rya Yesu, amen. Imana y'amahoro ibahereza umugisha. Imana ya Isiraheli yumve gusenga kwanyu. Imana ya Isiraheli ibumvira ibyifuzo. Imana ya Isiraheli ibagarukeho. Ni ukuri kw'Imana. Imana ya Isiraheli, ndasenze mu izina rya Yesu ngo ikugarukeho, igukorere igitangaza ahandi bagusize. Nubwo imyaka y'uruzerero yaba myinshi, humura bera, tuzatabarwa. Humura bera, igihe cyo kurira kizarangira, igihe cy'umubabaro kizarangira, igihe cy'agahinda kizarangira. Ariko mureke mbabwire, ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ni ukuri kw'Imana, nubwo imyaka yaba myinshi, hari abana bagiye gutamba mu mbuga, hari abana Imana igiye guhindurira amateka, hari abana Imana igiye kurengera. Ni Imana itajya yirengagiza gutaka ko badafite shinge na rugero, ni Imana itajya yirengagiza intore ziyitakira ku manywa na nijoro. Imana iduhana umugisha, ndabakunda, amen.